guhangarwa, abadayimoni ntabwo bazaguhangara, Satani ntabwo azaguhangara. Ibigeragezo by'uruja n'uruza nubwo byakwikubitaho bizasiga uhagaze, kuko muri wowe harimo ubudahangarwa. Icya kabiri, shalom shalom. Bene data bakundwa, twongeye kubahereza ikaze mu kiganiro kuri Sauti ya Mucyo TV cyangwa se ku Ijwi ry'Ububyutse. Ya Imana ibahereze umugisha kwa bari ababana natwe igitondo, amanywa n'umugoroba buri gihe. Kwa bari bakora subscribe, bamaze kuyikora, bakaba barabaye abanyamuryango ba Sauti ya Mucyo TV, Imana ibahereze umugisha. Kwa bari bakoze share, bakaba basangiza ibibwirizo byacu, ibyigisho byacu, bagenzi bacu na bashiki bacu babifurije neza, Imana ibahereze umugisha. Babari batanga komenti zidusubizamo imbaraga kandi zidusubizamo intege, Imana ibahereze umugisha. Nawe rero utarabikora, turaguhamagarira kujya mu by'ukuri, utarakora subscribe, gerageza ukore kwa ibara ry'umutuku, aho munsi ya video hariho inzogera uyikande, ako kanya ni ubusa gusa. Uraba winjiye mu muryango wa Sauti ya Mucyo TV, kandi ibyigisho byacu n'ibibwiriza byacu byadushyiraho mu by'ukuri bijaje ari kugeraho ku busa, ku buntu nta kiguzi. Icyo dukeneye gusa ni uko ubana natwe, ukubakwa mu by'umwuka, ugafashwa kuko natwe dufashwa, kandi ukabaho witeguye mu rugendo twatangiye kugira ngo nje nawe tuzarusoza amahoro. Kuko intego yacu ni ukugira ngo hatabuzeho n'umwe isi yose tuzagera imbere y'Imana yacu yaduhamagaye, imbere ya buriya ugiye kudutegurira aho tuzabana nawe ubuziraherezo, hatabuzeho n'umwe, tuzabe turi imbaga nyamwinshi dushengereye kandi duhabwe amakamata anyirika, kuko tuzaba twagize ute, twarayikoreye. Reka dusenge. Imana igira neza, turagushimye kubw'uyu mwanya uduhaye, izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Tweze udutunganye kubw'uyu mwanya tugezemo w'ijambo ryawe, utweze gukora umurimo wawe, kandi weze mwene data na mushiki wanjye wagiye kunyumviriza kugira ngo iri jambo bigira akanya mitima yabo. Nsengeye data wa twese, abarumva bose baribonera umugisha n'amahoro, kandi iri jambo ryawe turarisengeye naryo kugira ngo urihe gusohoza icyo waritumye, ni mu izina rya Yesu, amen. Ku badukurikiye ubushize mu gice cya mbere twabonye twari turi kuvuga ku ntambara z'umwuka wera, ku ntambara hagati y'umwuka n'umubiri, aho twasanze mu magambo Paulo yandikiye Abagalatiya ibice 5:16, aho yababwiraga ngo muyoborwe n'umwuka niho mutazakora ibyo kamere irarikira. Rero uyu munsi turaje ngo dukomeze igice cya kabiri cy'intambara kivuga ku ntambara y'umwuka n'umubiri. Ya ni igice cya kabiri tugiye gukomezamo ku intambara y'umwuka n'umubiri. Ngira nti ku batarabonye amahirwe yo kudukurikira, reka tubibutse ko umwuka, umwana w'umuntu twabonye kagizwe n'ibice 3. Igice cya mbere ni umubiri, igice cya kabiri ni ubugingo, kandi igice cya gatatu ni umwuka. Tuza kureba ko Imana, intebe y'Imana mu muntu iba mu mwuka, kandi intebe y'umuntu ku giti cye mu muntu cyangwa se muri we iba muri we mu bugingo. Kandi tuza gusanga ko intebe y'Imana mu mitekerereze, mu byiyumvo, iba mu bwonko. Rero muri uyu mwanya mu gihe tugiye gukomeza mu gice cya kabiri, turaza gusoma amagambo aboneka muri Timoteo ya mbere, ndaza gusoma mpereye ku murongo wa 12. Timoteo ya mbere, ndaza gusoma umurongo igice cya mbere, umurongo wa 12, urwandiko umukozi w'Imana Paul yandikiye Timoteo rwa mbere, rwa kabiri, samani, urwandiko rwa kabiri Paul yandikiye Timoteo, igice cya mbere, umurongo wa 12. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nicyo gituma mbabazwa nshya, nyamara singira isoni, kuko nzi uwo nizeye uwo ari we, kandi nzi neza yuko abasha kurinda ikibitsanyo namubikije kugeza kuri urya munsi uje ukomeza
uje ukomeza icyitegererezo cy'amagambo mazima wanyumvanye ugikoresha kwizera n'urukundo rubonerwa muri Yesu Kristo. 14 Ikibitsanyo cyiza wabikijwe ukirindishe umwuka wera utubamo. Amen. Turi mu gice cya kabiri kivuga ku ntambara y'umwuka n'umubiri. Kwibutse ko intebe y'Imana mu mwana w'umuntu iba mu mwuka. Ku murongo wa kane rero haratubwiye ngo ikibitsanyo cyiza wabikijwe ukirindishe umwuka wera utubamo. Haleluya. Kumbe hari umwuka wera utubamo, kuko twabonye mu gice cya mbere. Umwuka wera utubamo rero kuko ari yo ntebe y'Imana mu muntu. Igihe umwuka wera utubamo, ushobora kuba inzu iteguwe neza, kuko Imana iba iri muri iyo nzu, ari we mwuka wera uri muri twe, bizarinda cya kibitsanyo wabikijwe. Haleluya. Reka mbwire muri uyu mwanya ko wowe uri kunyumviriza, hari ikibitsanyo twabikijwe. Nkwibutse, ibuka amagambo akomeye cyane y'ubwenge mu gitabo cya Matayo, mu migani, yavuzwe mu gitabo cya Matayo, yavuzwe n'umwami Yesu, aho byerekana gitaranto, uko bamwe bahawe italanto ijana, abandi bahabwa 50, abandi bahabwa zingahe. Ni imigani yari irimo gucibwa ariko ifite ibyigisho yigisha abana b'abantu. Nuko ngo haboneka n'abandi bantu bahawe amafaranga y'ubucuruzi, bahawe italanto ngo baje kuzikoresha bazibyaze umusaruro. Ariko ngo umwe muri ba bandi wahawe 50 aragenda arayigenza azana ijana, wahawe ijana aragenda arazicuruza azana 200, igihe kigeze azana raporo kuri sebuja 200, wahawe 10 aragenda azana 20. Ariko ngo undi we afata imyanzuro avuga ati, izi taranto z'abandi ndinze naze zimiza byangendekera bite? Nyirazo yazaza agasanga zazimiye cyangwa se naje kuzicuruza zikampumbana, byagenda bite? Aho reka nzishire mu gashashe nzicukurire, noneho igihe nyirazo azaza mushikirize ibye kazari ndaranduranye nawe. Ariko Bibiliya yaratubwiye ngo mu migani yigisha, Bibiliya yaratubwiye yeruye ngo icyo gihe nuko ngo buri wese bijanye na raporo yatanze y'uburyo yakoze mu murimo n'inyungu yabonye muri uwo murimo, muri kapitali yari yahawe, yahawe ingororano, buri wese yahawe ingororano bijanye n'uko yakoze. Ngo ariko wa wundi we azanye cya kindi yahawe uko cyakabaye, nta nyungu yakibyaje, nta musaruro yakibyanyijwe, ngo nuko nyakumuhereza bose we nyakumuhereza iyo mari, aravuga ati mumufate mumuzige, anamwita izina aravuga ngo wa mugaragu mubi we. Iyo ni inkuru tuzi, ntabwo ndayitinda. Cyatse kuvuga iki? Cyatse kuvuga ngo buri wese hari ikibitsanyo yahawe. Ikibitsanyo ni ya mpano wahawe. Bamwe bahawe impano yo kuririmba, icyo ni ikibitsanyo wahawe kandi ukwiriye gukoresha mu kibyaza umusaruro mu nzu y'Imana kugira ngo umurimo wa Kristo wubakwe. Abandi bahawe impano yo kubwiriza ubutumwa bwiza, icyo ni ikibitsanyo wahawe kandi icyo kibitsanyo ukwiriye kugikoresha mu kibyaza umusaruro mu guhesha Imana ikuzo n'icyubahiro. Haleluya. Abandi bahawe impano zo gusenga, niba warahawe impano yo gusenga, icyo ni ikibitsanyo wabikijwe kandi ukwiriye kugikoresha neza kugira ngo kibyaze umusaruro. Abandi bahawe impano zo gufasha abandi, abandi bahawe impano zo kwakira abashyitsi, abandi bahawe impano zo gukiza indwara, abandi bahawe impano zo gukora ibitangaza, abandi bahawe impano zo kuvuga indimi nyinshi, abandi bahawe impano zo guhanura, abandi bahawe impano zo gusobanura indimi, abandi bahawe impano z'ubwenge, abandi bahawe impano zo kuvuga ibishwe. Ntawe mbizi ngo ni ikihe kibitsanyo ho bahawe. Wowe uri kunyumviriza, mwene data mukundwa uri kunyumviriza muri aya masaha, mushiki wanjye, inshuti y'umusaraba wa Kristo, wowe uri kungurikirana muri iki kiganiro mu gihe turi mu gice cya kabiri kivuga ku ntambara y'umwuka n'umubiri, ntawe nzi ngo ni ikihe kibitsanyo wahawe. Ariko ndagira ngo kuri ya
ntambara tuvuga hagati y'umwuka n'umubiri kuko indabe y'Imana mu muntu iba mu mubiri iba mu mwuka haleluya indabe y'Imana mu muntu iba mu mwuka Satani yagiye gukora yagiye kukunyaga yagiye kugerageza ntabwo akorera mu mwuka kuko haba hariho simba wa Yuda mu mwuka haba hariho simba wa Yuda haba hari intare yo mu muryango wa Yuda aho Satani atashobora kugira ngo agire ahamenera ahubwo ahari intege nkeya ariho Satani yanyuriye kuva hariya muri Edeni aje kugerageza Eva aje kugerageza Adamu ni mu mubiri muri iyo kamera yo mu mubiri yo kugutera kwifuza yo kugutera kurarikira yo kugutera kumva ko ntacyo uricyo yo kugutera kumva wisuzuguye yo kugutera kumva ugayitse yo kugutera kumva ko ntacyo ufite umwo iryo rembo niryo Satani abanza kunyuriramo naho iyo Satani anyuriye muri iryo rembo ikintu cya mbere kugira ngo agushobore abanza kugusahura cya kibitsanyo yamara kukusahura cya kibitsanyo kuko icyo kibitsanyo wahawe ubwo niyo remenite yawe ubwo nibwo budahangarwa bwawe kubwiriza wahawe wa mukozi w'Imana we ubwo nibwo budahangarwa bwawe gusoma ijambo ry'Imana wahawe ubwo nibwo budahangarwa bwawe amasengesho kubuye umunyamasengesho kuba gusenga wahawe ubwo nibwo budahangarwa kwawe kuririmba mu mwuka wahawe ubwo nibwo budahangarwa kwawe gufasha abatishoboye gufasha abandi ubwo nibwo budahangarwa bwawe impano y'ubwenge wahawe ubwo nibwo budahangarwa bwawe impano yo gufasha abandi impano yo kwerekwa impano yo kuvuga indimi impano iyo ari yo yose wahawe haleluya ubwo iyo niyo remenite yawe nibwo budahangarwa bwawe no Satani yashatse ngo agushore anyuriye muri wa mubiri twavuze mu gice cya mbere dukomeje kuvuga uyu munsi agutera iyo bitaga kamere ukararikira ukifuza noneho iyo amaze kunyura mu iryo rembo ikintu cya mbere abanza gukora abanza kukunyaga bwa budahangarwa bwari buri muri wowe cya kibitsanya arakinyaga noneho iyo amaze kukinyaga icyo gihe abagufasha imbere icyo gihe agukoresha ibyo yishakiye Mari tubabarire kandi duhereze gukomera kandi duhereze kwihangana mwene data mukundwa wari kunyumviriza mbese ikibitsanyo wahawe ukirinze mu buhe buryo ugikoresha gute ni muzihe nzira ugikoreshamo haleluya ni muzihe nzira ugikoreshamo kujya mu murimo wa papa umurimo w'Imana wubakwe itorero ry'Imana rije imbere Satani benshi yamaze kubanyaga ibyo bibitsanyo Satani benshi yamaze kubanyaga impano zabo ubu basigaye ari ibipampara ubu basigaye bambaye ubusa mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umubiri bagaragara nk'aho bambaye mu buryo bw'umubiri bagaragara nk'abanyacubahiro mu buryo bw'umubiri bagaragara nk'abakozi b'Imana ariko mu buryo bw'umwuka byararangiye kuko ubudahangarwa bwabo Satani yamaze kubunyaga mwene data mukundwa mwene data mukundwa weho urukunyumviriza ngira ngo kubwire ngo reba neza mu mbese ikibitsanyo cyawe Imana yaguhaye ukirinze gute haleluya ukirinze gute kandi icyo kibitsanyo ugikoresha gute ni ibintu bibiri icyo kibitsanyo Imana yaguhaye aribwo budahangarwa bwawe ukibitse gute kandi ugikoresha gute kugira ngo umurimo w'Imana waguke kugira ngo Imana yakiguhaye ihabwe icyubahiro kuko nta yindi mpamvu yatumye Imana iguhereza iyo mpano aricyo kibitsanyo kwari kuri kugira ngo umubiri wa Kristo wubakwe iyo dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abefeso ibice bine umurongo wa 11 kugeza kuri 12 igitabo cy'Abefeso ibice bine ni gute n'iki Paul yavuze Abefeso ibice mu bice bine umurongo wa 11 kugeza kuri 12 n'iki mukozi w'Imana Paul yavuze turasomye mu izina rya Yesu Paul yaravuze ngo nuko aha bamwe kuba intumwa z'abandi kuba abahanuzi
n'abandi kuba babwiriza butumwa bwiza, n'abandi kuba bungeri, ndetse n'abandi kuba bigisha. Aha bavuza mu ofisi gagera muri atanu, ni ibibitsanyo bitandukanye bitanu ahangaha agerageje kuvuga, ariko hari ni byinshi yanavuze no mu bice 12 by'Abakorinto ba mbere. Nuko ku murongo wa 12 umva iyo mpamvu wahawe icyo kibitsanyo 12, kugira ngo abera batunganyirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo kugeza ubwo twese, haleluya, tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzaba ku rugero rushitse, tugeze ku rugero rushitse rw'igihagararo cya Kristo. Imana yacu ni hafi icyubahiro. Nta yindi mpamvu wahawe icyo kibitsanyo, nta yindi mpamvu wahawe ubwo budahangarwa, ariyo pano muri ayo magambo yose, cyari ikibitsanyo. Ikibitsanyo niyo mpano, kandi iyo mpano wayihawe n'Imana. Impamvu rero yatuma Imana iguhereza iyo mpano ni ukugira ngo abera kwanza icyo kibitsanyo ubwacyo kizagutunganya, nikimara kugutunganyiriza gukora umurimo w'Imana kizagukuza, haleluya, kizagukuza, gikuze bene so, gikuze bashiki bawe, gikuze abiyera bose, gikuze abizera Kristo, gikuze itorero, kigamije kubakura ku rugero rumwe no kubakuza kugeza ubwo dushobora kugera ku gihagararo cy'urugero rwa Kristo. Haleluya. Intambara, turi mu gihe cya kabiri kivuga ku ntambara y'umwuka n'umubiri. Ngira ngo ubwire ngo igihe wakorera muri kamere y'umubiri, igihe wakora muri kamere y'umubiri, ya kamere y'umubiri, ya yindi wa mubiri n'ubugingo byakoze kombinezo, byafatanyije bikaba birwanya umwuka, igihe wakora muri iyo kamere y'umubiri ntabwo uzakura, ntabwo cya kibitsanyo cyawe kizabona aho gikorera, ntabwo cya kibitsanyo cyawe kizazana umusaruro. Icyo gihe uzisanga mu bibazo, kandi ingorane, ingaruka ni uko uzaba umugaragu mubi, aho uzahabwa ibihano bikomeye. Ariko inkuru nziza nkuzaniye, ikibitsanyo cyawe, iyo mpano yawe uyikoresha gute? Uyibitse gute? Ndetse kandi uyikoresha gute? Kugira ngo umubiri wa Kristo wubakwe, kandi ari wowe ndetse n'abandi bugaburira, n'abandi bitugeze ku rugero rw'igihano cya Kristo. Data mukundwa, ngira ngo nkubwire ngo icyo kibitsanyo cyawe, icyo kibitsanyo wahawe, uramutse ugikoresheje, ugifashanye valeur, gihereza agaciro kacyo, kuko nibwo budahangarwa bwawe, kandi ugikoreshe neza, nugihereza agaciro kacyo, uzaba umuntu udahangarwa. Haleluya. Ikintu cya mbere icyo kikurimo kizatuma ubu udahangarwa. Abadayimoni ntabwo bazaguhangara, Satani ntabwo azaguhangara, ibigeragezo by'uruja n'uruza n'ubwo byakwikubitaho bizasiga uhagaze, kuko muri wowe harimo udahangarwa. Icya kabiri, bizadutunganyiriza gukora umurimo w'Imana. Icya gatatu, bizatuma dukomeza umubiri wa Kristo, ryo torero, kugera ku rugero rwiza rw'igihagararo cya Kristo. Icya kane, bizatuma tugira ubumwe bwo kwizera Kristo. Imana yacu ikomeze kwaducunga. Mwene Data mukundwa, sinzi n'ikibitsanyo wahawe ukibitse mu buhe buryo, kandi ugikoresha mu buhe buryo, ariko nagira ngo ubwire ngo weho waretse gusenga ukaba ari umunyamasengesho, ungeze uwaretse inzira ya kera aho yari. Ijambo ry'Imana muri Yeremiya ngo mbese twayobye inzira utazayigarukamo. Nimba waravuye mu byizerwa, niba hari uri umubwiriza butuma ukaba warabivuyemo kubera impamvu, witwajije intambara waciyemo, witwajije amateka n'ibyakubayeho, nimba wari umunyamasengesho ukaba warabivuyemo, witwajije ibyo wahuye nabyo mu rusengero, ibyo abakuyobozi bawe bagukoreye, nimba wari uri umuntu ukomeye ufite impano zo guhanura, ufite impano zo kuvugishwa, ufite impano z'ubwenge ukazireka, bijanye n'ikigeragezo wahuye nacyo mu buzima, bijanye n'ibyo waciyemo, ntawo mbizi impano yawe warahawe, ntawo mbizi ikibitsanyo cyawe warahawe, urashobora kuba warakirambitse kikaba kitagikora, kandi kubera ibyo waciyemo, kubera amateka yagusigiye ibikomere, kubera amateka yagusize mu by'ukuri
yagukuye giza gukuragira gusiga wumva ndetse n'ibyiringiro byo kubaho bishize ariko haracyari ibyiringiro haleluya haracyari amahirwe hagarara kigabo guhera uyu munsi ongeza uretire bya bindi satani yakunyaze ongeza ugarure zampano zawe wanyaze zampano zawe wacukuriya koba zitagikora mu byukuri cyo kibitsa gikoreshe neza ugiye agaciro kacu kuko ni wowe uzahangarwa bwawe ubikoreshe ubuye mu murimo w'Imana wubakwe itorero ryawe ryubakwe umuryango wawe wubakwe abatakuzi baguhembukireho abafite inzara n'inyota byo gukiranuka bakuboneraho gukira abatazi Imana babone kuyimenya binyure muri wowe kakabuza mu byukuri kuko wa mwuka wera azaba ari muri wowe cha kimwe cha gatatu kigize umwana w'umuntu ariwo mwuka azaba ari muri wowe kandi umwuka imana nayo iri intebe yayo iri muri uwo mwuka iri gukorera mu buzima bwawe ntakabuze uzarwanya umubiri uzarwanya kamera y'umubiri ibi kwikubitaho ibi kugerageza uzabitsinda mu izina rya Yesu uzabitsinda mu izina rya Yesu haleluya imana iguhereze umugisha kandi gushoboze gutahura ayo magambo imana iguhereze kumenya ibyo ngibyo byose kandi iguhe gusobanukirwa ubudahangarwa bwawe ufite kari cyakibitsenyo ari ya mpano yawe ufite uyifate neza uyihe agaciro kayo kandi uyikoreshe kugira ngo umubiri wa Kristo wubakwe ntakabuze nje nawe tuzaba muri paradizo y'Imana tuzaba n'umwami wacu ubuziraherezo kuko tuzaba twarayikoreye Imana iguhereze umugisha kandi kugire neza mwari kumwe n'umukozi w'Imana Jean de Dieu ku barwayi tubifurije gukira mu izina rya Yesu dutangaje gukira mu izina rya Yesu kuba ari mu bibazo babuza babo tubifurije humure mu izina rya Yesu kuba afite ibibazo bari gusengera atarabona ibisubizo dutangaje ibisubizo mu izina rya Yesu nuko ibyo umutima wawe wifuza Imana igukorere nuko tuzagaruka imbere z'Imana nje nawe tuzanye amashimwe kubyiza bagamije kutugirira neza amen mugire ibihe byiza amahoro y'Imana n'umwijima kuri yo